kubungabunga ndetse no gucunga neza umutungo kamere w'amazi ni inyungu ku gihugu n'abaturage bacyo muri rusange. Aha hazamo ibikorwa bitandukanye birimo nko gukumira isuri, kurwanya imyuzure ndetse n'ibindi. Izi ni zimwe mu nshingano z'ikigo gishinzwe umutungo kamere w'amazi mu Rwanda, Rwanda Water Resources Board, gifite ibikorwa bitandukanye bigamije kubungabunga mu buryo burambye umutungo kamere w'amazi. Bimwe muri ibyo bikorwa bikubiye mu mishinga igize programu yo kubungabunga umutungo kamere w'amazi mu Rwanda mu buryo bukomatanije uzwi nka Integrated Water Resources Management Program, yatewe inkunga na Leta y'u Buholandi ku bufatanye na Leta y'u Rwanda. Iyi programu igizwe ahanini n'ibikorwa bigabije kubungabunga ibyogogo, harwanywa isuri n'imyuzure, mu gihe hari n'ikindi gice kigamije gutera inkunga abikorera ku giti cyabo bafite ibikorwa bijyanye no gucunga umutungo kamere w'amazi mu buryo burambye. Reka tubanze dusobanukirwe n'intego nyamukuru y'iyi programu. Intego nyamukuru y'iyi proje kwari ukufata ubutaka turwanya isuri. Ibi byarakozwe. Indi ntego nyamukuru kwari ukubaka infrastructure cyangwa ibikorwa remezo bikumira ibiza. Izo nizo ntego nyamukuru zari ziri muri projet kandi zose zarakozwe kugeza ubu ngubu. Mu mwaka wa 2015 Leta y'u Buholandi ku bufatanye na Leta y'u Rwanda basinye amasezerano y'inkunga yo gushora mu bikorwa byo kubungabunga umutungo kamere w'amazi muri rusange binyuze muri programu ngari yo kubungabunga umutungo kamere w'amazi mu buryo bukomatanije mu Rwanda uzwi mu rurimi rw'icyongereza nka Integrated Water Resources Management Program. Muri ayo masezerano hemejwe ko ibikorwa bigize iyi programu bishyirwa mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere kigizwe n'ibikorwa byari bigamije gusuzuma ndetse no gukemura ikibazo cy'isuri n'imyuzure mu byogogo bya Nyabarongo ya Ruguru, Sebeya, Muvumba ndetse na Nyabugogo mu gihe cy'imyaka 6, ni ukuvuga kuva muri 2016 kugeza muri 2022. Iki gihe cyaje kongerwaho undi mwaka umwe. Icyiciro cya kabiri kigizwe no gutera inkunga abikorera ku giti cyabo bafite imishinga ifite aho ihuriye no kubungabunga umutungo kamere w'amazi. Ubu ni uburyo bwari bugamije kwimakaza ubufatanye n'ibigo byigenga aribyo Enterprise Partnership Initiative. Icyiciro cya gatatu kigizwe n'umushinga wo kubungabunga icyogogo cya Sebeya mu turere twa Nyabihu, Ngororero, Rubavu ndetse na Rutsiro mu ntara y'Iburengerazuba. Muri iki cyegeranyo turasura bimwe mu bikorwa bigize iyi programu yo kubungabunga umutungo kamere w'amazi mu buryo bukomatanyije mu Rwanda, Integrated Water Resources Management Program, tureba uruhare rwabyo mu iterambere ry'abaturage. Ibi bikaba byarashyizwe mu bikorwa n'ikigo gishinzwe umutungo kamere w'amazi mu Rwanda, Rwanda Water Resources Board, gifatanije n'abafatanyabikorwa batandukanye. Ku isonga harimo abaturage bari mu bice ibi bikorwa biherereyemo. Turagera mu byogogo bya Muvumba na Muhazi mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba, Nyabugogo mu mujyi wa Kigali, Sechoko mu karere ka Ngororero na Sebeya mu turere twa Nyabihu, Ngororero, Rubavu ndetse na Rutsiro mu ntara y'Iburengerazuba. Turasura kandi abikorera ku giti cyabo babyaje umusaruro inkunga bahawe mu bikorwa bigamije kubungabunga umutungo kamere w'amazi mu karere ka Gasabo, aho ni mu mujyi wa Kigali. Mu cyogogo cya Muvumba hakozwe imirimo itandukanye yiganjemo yo kurwanya isuri ku buso busaga hegitari 1,300. Hatewe kandi amashyamba, hacibwa imirwanyasuri, haterwa ibiti bivangwa n'imyaka, habungabungwa inkengero z'imigezi, hanatangwa ibigega bifata amazi y'imvura kuri amwe mu mashuri. Ni ibikorwa abaturage bemeza ko byabagiriye akamaro cyane. Hano dutuye ikibazo cyari gihari, imvura yaragwaga ubutaka bugatemba bukagenda. Ubwo ikindi akenshi n'amazu ari hepfo hano kuko imvura yagwaga byatumaga
umuvu usenya ya mazu igihe wabaga watwaye ubutaka ubwo umushinga uje rero wabaye igisubizo cy'abanyarwanda ubwo waraje uza utangira ucukura ubumirwanyasuri maje gucukura imirwanyasuri twagize icyizere cy'uko tuzongera tukajya tugira ubuzima bwiza bitewe n'umusaruro tuzajya tubona bitewe yuko imvura yaragwaga isuri yazigahita ibujyana ikajyana na ya myaka icyo gihe ugasanga turi kwicwa n'inzara ariko umushinga waziye ucukuye mu rwanyasuri iduterera ibiti by'intusi udutera n'ibiti bijya bivangwa n'imyaka harimo imyembe voka na gereveria kariandre urabona ko zira kariandre nazo zivamo ibiryo by'amatungo ibyo nabyo byabaye umugisha kuri twebwe ubwo ni kubwiye impamvu twese tugira umugisha biteye uko ari twongiye kugira kubura umusaruro kuko imbere ubundi twaburaga umusaruro bitewe na yamvura yagwaga igatwara ubutaka tukabura ifumbire ubwo kikaba kibaye ikindi kibazo ariko amashyamba yaziye imvura iragwa amazi akagenda atemba ajya muri bwa budumburi bigatuma ubutaka bwacu butagenda ni ukuvuga ngo niba tutarasaruraga bitewe n'imvura uretse wenda iki gisezo izuba risa nk'aho ribiduciye intege nta kibazo twagiraga kuko twabonaga umusaruro uhagije ubwo butaka ntabwo bwari bukigenda twabonaga ya fumbire twakura bya byatsi twagaburiraga inka twabonaga ifumbire tukaza tugafumbira ubutaka bwacu imyaka ikera neza nta kibazo ukabona wa musaruro ukabona ibyo kurya ukabona n'ibyo kugurisha ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare buvuga ko ibi bikorwa byaje bikenewe cyane kubera ko byunganira iterambere ry'umuturage mu bice bigeramo hari isuri by'umwihariko cyangwa se cyahindutse muri rusange ariko by'umwihariko kuri ya misozi yambaye gusa ubu yuhageze uhita ubona ko ari imisozi iriho amashyamba so ibyo ugiranyije ni myaka nki ibiri ishize nuko hari hameze hari imitandukano rikomeye nanone twavuga ko yuganiye n'abaturage ndetse nk'aha handi hahingwaga hatari hari imirwanyasuri uyu munsi taka ryose ugasanga ryakushumutse ryagiye kuri bo kubijyanye na n'umusaruro niyo tunaganiye batubwira ko wikubye kubera ko ubutaka bwa bwarafashwe ntibukigenda ariko nanone uragenda ugasanga kuri ya mirwanyasuri bararangiza bakanateraho n'urubingo n'ibyatsi n'ubwatsi butandukanye barangiza bagaruka bakongera bakagaburira amatungo yabo mu cyogogo cya Muhazi mu mirenge yafumbwe na Musha hatewe ibiti bivangwa n'imyaka haterwa amashyamba hacibwa imirwanyasuri hanatangwa ibigega bifata amazi y'imvura ku baturage byose bigamije kurwanya isuri ariko hanabungabungwa ikiyaga cya Muhazi ubuso bwarwanyijweho isuri mu cyogogo cya Muhazi busaga hegitari 2,208 ya buri munsi twakoreshaga amajerekani agera muri 5 urumva kuba ugasanga ni litiro 100 buri munsi twakeneraga muri litiro 100 za buri munsi uyu munsi ntago tukijya kuvoma urumva ko hari inyungu nyinshi yagaragaye nari mfite ubutaka burimo 1/2 cya hegitari ariko hari harimo ibiti biterenze nk'ibiti nka 60 mu myaka nari maranye ibyo biti nibyo byiberagamo nitwa ko mfite ishyamba ariko ntaryo mfite nibwo ugasanga mu metero hagati ya metero 10 na 20 harimo igiti kimwe ariko kugeza uyu munsi ibiti mfitemo biragera muri 800 byiza bimeze neza noneho n'umusaruro wabyo warabonetse urabona ngizira n'inkwi zabyo tumaze kombera narazifashe nzishyira hamwe nzishyira mu ikaho nuvuga ngo byabaye isaso y'ikaho biba bisigara mu ikaho noneho n'inkwi nazo ziraza turazicana mu bindi bikorwa hubatswe urugomero rwa Muhazi uru rugomero rufite akamaro ko gufata amazi akaguma mu kiyaga cya Muhazi ayandi akayoborwa mu mugezi wa Nyabugogo ariko adateje imyuzure inzego z'ubuyobozi zisobanura ko kubungabunga icyogogo cya Muhazi ari ingenzi cyane ku baturiye ikiyaga cya Muhazi kuko ubutaka bwabo bufatwa neza uyu mushinga wamariye ikintu kinini abaturage
kubera yuko ubu barahinga neza ubutaka bwabo ntibugende ngo butwarwe n'isuri bwaragendaga kandi nagira mbamenyesha ko ubutaka bugenda rubwo hejuru butwarwa n'isuri ubwo hejuru kandi nibwo butaka bwera kuko nibwo babufite n'agafumbire nibwo butaka bari bwiza ubu rero barahinga ntibugende cyo ni kimwe kuko ari uguca imirwanya suri ari ugutera ibiti ari no gutera ibyatsi ku nkengero z'ikiyaga ibyo byose byafashije abaturage no kubona ubwabyo bwa bwatsi cyangwa rwa rubingo rwatewe babasha kurugaburira amatungo nabyo byarafashije mu cyogogo cya Nyabugogo hatunganyijwe ruhurura ya mazi uyu akaba ari umushinga ugamije kurwanya imyuzure yibasira umujyi wa Kigali mu gice cya Nyabugogo mu cyogogo cyasebeya ku ikubitiro hakozwe ibikorwa byihutirwaga kurusha ibindi byiganjemo ibyo kurwanya isuri ku buso bwa hegitari 960 mu gihe hari hakinozwa umushinga mugari wihariye wo kubungabunga icyogogo cyasebeya mu buryo bwimbitse haciwe amaterasi y'indinganire nayikora hacibwa imirwanya suri haterwa amashyamba n'ibiti bivangwa n'imyaka ndetse n'ibindi mu turere twa Rubavu na Rutsiro aho ni mu ntara y'Iburengerazuba mu cyogogo cya Nyabarongo ya ruguru ari naho haherereye icyogogo gito cya Secoko cyari cyarazahajwe n'isuri naho hakozwe ibikorwa bitandukanye byo kurwanya isuri ku buso busaga hegitari 5200 mu turere twa Ngororero na Muhanga hatewe kandi amashyamba hacukurwa imirwanya suri haterwa imigano ku nkengero z'umugezi hatangwa ibigega bifata amazi y'imvura hanacibwa n'amaterasi n'ibindi ubuyobozi bw'akarere ka Ngororero kamwe mu duce twibasirwaga cyane n'isuri mu Rwanda gahamya ko ibikorwa byo kubungabunga icyogogo cya Secoko bifite akamaro cyane ku buzima bw'abaturage nuko duhora tubibakangurira baba bagomba kugira uruhare mu gufata neza ibyabakorewe yaba ari ugufata neza amaterasi yaciwe mu masambu yawo bakagira uruhare rw'uko afatwa neza kandi akabyazwa umusaruro amatungo bahawe bakayafata neza yaba ari kuyafata neza kuyagaburira neza kuyororera mu biraro ndetse igihe itungo ryarwaye akagira umwete wo kurivuza kuko ba veterineri barahari bityo ya matungo bahawe akabagirira akamaro mu kwiteza imbere naho haciwe amaterasi y'indinganire nayikora hacibwa imirwanya suri haterwa amashyamba n'ibiti bivangwa n'imyaka n'ibindi bikorwa Icyiciro cya kabiri cya programu yo kubungabunga umutungo kamere w'amazi mu buryo bukomatanije mu Rwanda kigizwe no gutera inkunga abikorera ku giti cyabo bafite imishinga ifite ihuriye no kubungabunga umutungo kamere w'amazi Water Access Rwanda ni kimwe mu bigo byagenewe iyi nkunga aho mu mushinga wayo harimo guha abaturage ndetse n'ibigo by'amashuri ibigega bifata amazi y'imvura nk'ikigo cyikorera Barahamya ko iyi nkunga yagize akamaro cyane mu kubafasha kugeza amazi ku baturage. Hari ikibazo cy'uko imvura iguye imihanda yuzura. Ikintu byabashe gusubiza cyambere nuko ibyo byaragabanyutse. Ikindi kibazo nuko abantu abanyarwanda tufite imyumvire yuko amazi y'imvura adakoreshwa nayo kugufurisha gukora iki ariko ubu ngo amazi y'imvura araza bitewe n'iyo systeme technology dutanga yuko amazi none wa y'imvura wayasukura na amazi yubone cyambere. Nta yandi mafaranga uyatangira namazi y'ubuntagwa ahubwo twebwe tukabasha kuyafata tukashyira muri icyo kigega tukayasukura icyo ni ikindi ni end impact byagabanyije amafaranga yatangaga kuri facture bitewe n'inyigisho tugenda dutanga yuko amazi imvura yakoreshwa aho kugira ngo agende mu mihanda ahubwo ubu ngo abantu bari kuyafata bari kwiga kuyafata kurusha abagejejweho uburyo bwo gufata amazi y'imvura Nabo barishimira ko ubu buryo bubafasha mu mirimo yabo ya buri munsi. Imikoranire hagati ya Kigali Christian School na Water Access Rwanda yahinduye ubuzima bw'ishuri mu buryo bukomeye cyane. Kuko ubundi imbere abanyeshuri wasangaga bafata
bafata amazi bafasha amashuri avuye mu jerekani basanga ni ikintu kitari cyiza kuko numva amazi niba agiye mu kajerekani ashaka gufata indi suru gasanga aranduye ariko uyu munsi umwana abasha kunywa amazi ayakuye kuri systeme direct kurya amazi ayunguruye kandi ameze neza. Icyiciro cya gatatu cya programu yo kubungabunga umutungo kamere w'amazi mu buryo bukomatarije mu Rwanda cyari kigizwe n'umushinga wihariye wagombaga kwibanda ku cyogogo cyasebeye aha ni mu turere twa Rubavu, Rutsiro na Nyabihu. Uyu mushinga ukabukubiyemo imirimo yo kurwanya isuri ku buso busaga hegitari 2007, imirimo nyunganizi yo kuzamura imibereho myiza y'abaturage supporting measures, ndetse n'imirimo yo kurwanya imyuzure iterwa cyane cyane n'umugezi wa Sebeya mu karere ka Rubavu. Mu gihe iyi programu irimo irasatira umusozo muri uyu mwaka wa 2023, imirimo yo kubungabunga umutungo kamere w'amazi irakomeje himakazwa ubufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye. Nuvuga ngo ifaranga ryose ry'Abaholandi ryakoreshejwe ryahawe Leta y'u Rwanda ryakoreshejwe neza kuko umunsi ku munsi byabaga rigiye gukoreshwa ku kikorwa kiri butanga umusaruro mu gukemura ibibazo by'isuri n'ibibazo bya management ya water resources. So, turabashimira cyane abandi bafatanya bikorwa harimo Rwari, IUCN ndetse nabandi abo bose twagiye dukorana umunsi ku munsi bazana skills zabo, ubumenyi butandukanye, gukora n'abaturage bya buri munsi, izo training zahabwaga abaturage babidufashijemo. Iki ni ikintu gikorwa tubashimira. Ariko indi message ya kabiri mbaha ni ukugira ngo tugomye dukorane, hari henshi cyane hatarakorwa. Nababwiraga twakoze 30% bya Sebeya, mureke dushyire imbaraga hamwe dushake ubundi bushobozi dukore n'ahasigaye hose. Ngibi rero ibyakozwe mu rwego rwa programu yo kubungabunga umutungo kamere w'amazi mu buryo bukomatanije mu Rwanda. Abaturage ubwabo barishimira ibikorwa bagejejweho n'iyi programu. Kuba barabigizemo uruhare biratanga icyizere ko bizaramba.